papa sinzi amazina ye na mama sinzi amazina ye naho bakomoka bombi ubwabo simpazi usibye kumva gutyo ngo papa ngo yaturutse Uganda nkarara aho mbonye nkirirwa aho mbonye ugize mwakangaburira nawe reba mayibo nyine zibaho hanze aho kuno zibaho no kwirwanaho aho ndaye nyine nkararaho uko ari naho banereye inda y'umwana mfite baguteye inda muri uwo mwaka w'imyaka 15 uri mu buzima bwo ku muhanda ku muhanda You are some beautiful people. The name comes sorting ibisanzwe nkuko mubizi ni Sample TV show zo tugenda tubageza amakuru menshi agiye atandukanye amakuru y'ibyamamare ingeri zose tubakorerayo mubwira ko wakomeza guflowinga Sort Official platform zanjye nkoresha Instagram nitwa Sort Official, TikTok nitwa Sort Official. Ikindi kandi mbibutsa ko iduka rya Fresh ribasavinga telefone zigiye zitandukanye kandi nziza cyane n'iduka rya Rujama Phone Shop ri hano mu mujyi ka Free Zone. Wageze neza uhamagana nimero twaba twashyize kuri screen bakaba bakugezaho product ya Fresh sana. Ni muri ubwo buryo rero ku mashusho Sample TV show twakiriye se no mama no mubyeyi no mukobwa ni inkumi turamwita ngo iki baramwita icyo mushaka uri umumama ndo umufemale umufemale hari ubuntu bw'umufemale abatandukanye n'umumama batandukanye mama no umuntu bawubatse ufite urugo uratangiye wibwira abantu badukurikiye kuri Sample TV show okay nitwa Mutesi Hadija nyine ndo umufemale nanjye ntuye muri Kigali nyine nk'abandi bose turakwakiye kuri Sample TV show Hadija murakoze cyane biragenda se gake gake izuba rya Kigali ryakugezeho so bibona ariko umenya utinya izuba haya n'umuntu wese atinya izuba atinya izuba bavuga ngo iyi Kigali ni isekeje ko ndeba utari kurireba ngo nta mikino iri muri Kigali wowe uratinya izuba abantu nyine iyo umuntu ari mu kazi ntago aritinya kubera ko nanone umuntu aritinya ajya ahora aryamye mu rugo ajya ahora aryamye mu rugo kandi nawe wirirwa uri katakataho basha warya utese sha utakoze tureka dutanye noneho twinjira mu buzima bwawe busanzwe bwa buri munsi Hadija wundi akora iki ni iki kintu kimutunze kugira ngo nyine abashe kuba yasurvivinga life abeho ko bigoye cyane aho kuri yo bwabaga urumva sha usemerehera ndo umukobwa nyine w'imyaka 25 amazina mwayumvishe ni Mutesi ubwo ndahera hasi siko bimezera hasi nacyo tubwire cyangwa mpere aho mbarije okay gusurvivinga hanze ha biragoye ubu ngubu uyu munsi wa none turi kuvugana nsa nk'udafite akazi nta kazi mfite nyine urumva biragoye ubusanzwe wari usanzwe ukora iki ko ari byinshi sura niyo mpamvu navuze ngo mpere hasi kwa ko biranyorohera kuruta uko nahiramo hagati ntacyo gerageza udusobanurire mpereye hasi okay ubwo mpereye hasi ndo mwana navutse mu bana ngira ngo 3 abo wa 4 ariko ndo wa 2 umuhungu umwe n'abakobwa 3 mfite imyaka 2 nza gutandukana n'ababyeyi banjye ntandukanye n'ababyeyi bangombwa nyine kubwo tutazongera kubonana sinavuga ko biterwa n'isi sinzi ukuntu nyine nabisobanura ariko nuko nisanze mama yadutaye turi abana 3 yantaye mfite umwaka umwe maze kugira ibiri ubwo urumva yaradusigiye papa araturera angejeje mu myaka 2 aza kurwara bya hatari bikomeye ariko ubwo nanjye nibyo nabwiwe n'uwantoraguye nago nge mbizi aza kurwara arwaye navukiye mu basilamu ngira ngo wumvishe ko izina ari ry'abasilamu hanyuma arwaye ubwo biba ngombwa yuko haza kuza abasilamu baje gutera inkunga
cyangwa se gukora ibiterane, bino biterane bakora bino biterane bakora kugira ngo babone n'abakiriya cyangwa wenda iyo story yo turaza kwinjiramo okay twitonze muri rusange turaza kuyicukumbura kuko ni nayo hanini yatumye ubu aka kanya uri ku mashusho ya Sample TV show ko waramamagaye urambwira untekereza story iravuga uti tugomba kubiganiriza wenda abanyarwanda bakabimenya nari nanjye ndi kukubaza nti ese ukora iki mu buzima busanzwe bwa buri munsi urambwira uti aka kanya nta kazi ufite ndakubaza se wari usanzwe ukora iki nibwo wari utangiye kumbwira iyo story mbere y'uko wenda akazi kabura nta kindi kintu wari ufite ukora nakoze akazi ko mu rugo nk'imyaka nk'ibiri n'igice hanyuma ukavamo nanjye mu buryo bwo kugira ngo nyine ngira aho mva n'aho ngera nza gucuruza navuga ko ari akadepo k'ibyo kurya ariko kari gatoya kuko kari ak'amafaranga make nyuma karahomba yego ubwo nyine kugeza na n'ubu nta kandi kazi ndabona bivuze ngo igishoro cyaturutse mu kazi ko mu rugo wakoraga then noneho ubona igishoro cyo gukora akadepo gacuruza ibiribwa kubera ko yari make nyine urumva yarahombye birahomba ubu noneho ubaye hute mu mujyi wa Kigali ni story ndende yego ni story ndende kuko urumva kubaho muri Kigali byanze bikunze no gukora kugira ngo tubone uko nyine tubaho none please ndumwe nta mama mfite ngo namugiyeho ndicarayo cyangwa se gutyo nyine bya famiye ni ibintu biba bigoye gusa nizeho gusuka sometime hari igihe mbona nk'umukiriya gutyo make make ariko ntabwo ari akazi nkora ka buri munsi sometime ubona umukiriya nyine hari igihe biba ngombwa nyine ko mubona cyangwa se nanjye nyine nkagenda mpamagara gutyo ubuzima bugakomeza ndagira ngo wumvishe abantu wenda mu buzima ubayemo mbere y'uko tujya tubiva imuzi n'imuzingo gute ubasha gusuka wenda abantu batabimenyereye wenda nk'abantu badukurikiye batazi gusuka ushobora gusuka umuntu umwe bakaguhereza 30,000 hoya urumva nize gusuka 2020 ari nabwo navuye muri ako kazi numva nyine ko ari kwa ko nta mwuga nari mfite mu buzima bwanjye ndavuga nize umwuga birashoboka ko wajya untunga rimwe na rimwe mu gihe ntafite akazi ntago nawize kuko nkukunze ahubwo nawize kugira ngo ninjya mbura icyo nkora sometime bijye bintungaho sasa kugira ngo ube muri iyo life mbi aka kanya ubayemo byagenze bite byaje bite kuko ndakeka niyo mpamvu yatumye umamagara ukambwira uti ngiye ukuntu bimeze gutya birandenze nyine izindi mbaraga byagenze bite kugira ngo wisange muri buno buzima urumva niho natangiriye nkubwira ko nyine bira by'ababyeyi nahereyeho urumva mama yaradutaye aduta ntaho turi niko nabivuga aduta ntaho turi ko urumva nari umwana sinzi ngo twari tubayeho gute ariko bisa nkaho byari bibi urumva ubwo nyine mama maze guta papa ararwara bikomeye arwarira ku musigiti w'ahantu bita Kabeza sinzi nimba hari abahazi iraza Nyagatare uri kugeza Matimba arwaye urumva nyine ararwara bikomeye abasilamu baza gukora ibiterane hari ibiterane bajya bakora babikoze havamo umukobwa umwe arantwara ngira ngo byari muri 2 kuko nari mfite imyaka 2 gutyo antwaye asiga ngo abwiye papa ngo nakira azaza anshake ngo i Kigali umva umubyeyi ubwo wenda tukira aho ngaho mwari abana batatu agukuramo wowe wari uwa kangahe nari uwa kabiri uri uwa kabiri ajyana uwa kabiri asiga babiri dukomeze ubwo nyine bantwara ndi umwana urwaye bwacye kurumva ababyeyi burya kurera b'abagabo sino kwanga ababyeyi b'abagabo kuko yari ari mu buzima butamworoheye arwaye atabasha gukurikirana abana be bigoranye ariko hagati aho akaba yari afite abagore babiri ubwo nyine ndagenda ngiye bantwara gutyo bantwaye
bantwaye ngenda gutyo ngiye sinamenya ngo bimeze bite urumva ngende bari bantwaye gutyo nyine bantwaye ngiye ubwo nakuze nzi ko wanderaga ari mama nari nzi ko ari we mama kuko umwana w'imyaka 2 birumvikana ntabwo nta bwenge ufite nakuze ndaho ngaho barandera gusa uko banzanye bamvana mu Mutara ibyo banzanye nambaye barabibitse barabibika kugira ngo bazabinyereke n'inkura yigaga muri Libya ariko iwaba ari mu Ruhango yego yari umukobwa atarashakaho ari kwiga aranzana ngejeje iyo ngiyo mu Ruhango anyereka ababyeyi be baramfata barandera ngejeje imyaka ubwo ndagenda ncamo nyine ntago mvuga byose urumva ngejeje imyaka 11 nibwo yanyicaje arambwira amaze gushaka ambwira ko atari mama wanjye kubwira ko atari mama wawe ambwira ko atari mama wanjye yari amaze nk'ukwezi ashatse ari hano mu Rwampara ubwo yari yaravuye mu Ruhango we yakujyanye urumva we yarashatse yamaze kwiga ahita akora ubukwe ahita aza kuba hano mu Rwampara kuko umugabo we niho yari yubatse ahita kwimukana n'umugabo ahita anyimukana kuko iwabo mu rugo ntago byaremeze neza ntago bankundaga kuko ntari umwana wabo abankundaga no wari wantoraguye naho mu rugo iwabo ho banderaga nyine kuko babuze uko bagira tumaze kuba aho mu Rwampara aranyicaza aranganiriza nyine nk'umwana kuko pe nari mbayeho nk'umwana we bishoboka ntacyo atankoreraga urumva niyo wanyigishije ndiga kuva mu wa mbere kugera icyo gihe nari ngeze mu wa 3 ngeze mu wa 3 primaire arangije birambwira gutyo ambwiye ko atari mama nyine birancanga numva ndumiwe kuba umuntu yarandize imyaka yose nari nzi numvaga ko ari we mama n'umugabo we mwita papa kuko imyaka bakundanye nanjye nari mbazi nari nyizi nyine kuko niwe namenye nawe nkamuhamagara papa nkumva ko ari bambyaye ariko batari abana akikubwira yuko atari umubyeyi wawe mu mutima wawe wumvisha umeze ute nubwo wenda wari umwana w'imyaka 11 ariko byari byose ari feelings cyangwa ibyumviro wari ufite ntago nabyakiriye numvaga ari nko gukina nk'amafilme kuko twakundaga kureba filime nkumva ari nko gukina filime kubyakira byambanye ikintu gikomeye na n'izi njya mbyibazaho gusa wenda nuko mba ngenda nkura ariko icyo gihe bwo byabaye nk'ibintu bingwiririye numva ko bidashoboka umuntu nzi wandeze akankunda akajya ava hanze anzaniye imyenda nta kintu atakoraga pe bimaze kuba gutyo yahise ambwira ko anjyanye aho yankuye ubwo yarakuvanye Rwampara urumva twavuye mu Ruhango tujya mu Rwampara tugeze mu Rwampara tumaze y'ukwezi urumva yari umugeni nibwo yambwiye ibyo ngibyo ariko abimbwira ashaka kuntwara aho yankuye kavukire nyine arambwira ati aho nagukwenda hazi ambwira byose nyine ukuntu yanjyanye ugereranyije se wumva nk'umuntu mwabanye igihe kingana gutyo wumva ari nk'iyo mpamvu yari itumye ashaka kugira ngo agusubize mu rugo kandi urumva wari ukiri n'umwana already ntabwo ari umuntu uri kuri standard yo kwishakira buri kimwe ngo witunge imyaka 11 umuntu abakiri umwana imyaka 11 urumva yabimbwiye bitewe n'umugabo yashatse umugabo yashatse yawe yarakekaga kumva ko ari we wambyaye mu nda avuga ati nimba atari wamubyaye gute udashaka kumutwara aho wamukuye urumva ubwo ibyo babiganiriye ku ruhande nge ntabizi uwo mama abona gufata umwanzuro kuza kubinganiriza kuko ntiyashaka ko abantu ko mbyemenya ko atari mama wanjye ko gutyo urabona hari ukuntu umuntu atoragura umwana agashaka kamubera nyine umwana ntihazagire n'umuntu umenya yuko atari umwana we nawe rero niko byari bimeze kuko urumva imyaka 11 nta muntu nari nakigeze numva avuga ko ntari umwana we haba no ku mashuri haba na hehe rero ubwo umugabo aravuga ati mujyana aho wamukuye tuzabyara abacu ubwo bafata umwanzuro wo kugusubiza mu Mutara gufata umwanzuro wo kunsubiza aho yankuye afata ibaga arapakinga imyenda yose nta n'umwe usigaye arambwira ati tugiye gushaka famiye mu Mutara ati njyaho nagukwenda hibuka nubwo hashize iminsi myinshi ariko ndahibuka rwose nagiye numva ari nk'ibintu biri aho tuzagarukana ntago numvaga ko twatandukana turagenda tugeze ko namuhamagaraga mama pe sinkubeshye tugeze mu Mutara turagenda tugeze aho ngaho Kabeza abajije yumva nta kintu na kimwe abantu bazi kandi urumva yantwaye atigeze abaza n'amazina ya papa byibuze ngo ayajyane
atigeze abazana ya mama nubwo mama yari yadusize ariko papa yari ayazi kameme. Turagenda ubwo nyine abajije biranga havamo umusilamu umwe w'umushehe ntago muzi, aramubwira ati uyu mwana rero uko ndi kumva story yiwe hari umukobwa bavukana kuri papa we. Uko ndi kubyumva we ntago avugaga ko ari byo byanyabyo. Ati papa we yaje kugenda ajya Uganda ajyana n'abandi bana bari bavukanaga n'uyu, aragenda agiye ntago twigeze twongera kumenya story yiwe. Ariko hari umugore mukuru ufite umukobwa ubaha naha aho bita Ryabega. Umukobwa ati mukangezayo nkahareba uwo mama nyine, aranjyana ngejejeyo so kukubeshya nanjye ngezeyo nabonye umuntu dusa. Wenda hari wenda n'amaso ariko nabonye dusa photocopy harimo agasura n'ubu ngubu umuhagarisa yari nanjye ukamagarika ntago wadutandukanye. Tugezeyo umumama dusanga ararwaye ari mu buzima butoroshye, ariko nanone ibyo ngiye ntago byandebaga, ntago ibyo byandebaga ko ari mu buzima butoroshye. Wenda usibye ubu ngubu nakuze mbisobanukirwa igihe yari arimo. Umumama aramubwira ati rero no mwana gutya na gutya, abimubwiye umukobwa arabyemera, umudamu arabyemera nyine utuvukana. Aravuga ati uyu mwana koko twari twaramubuze n'ukuntu yabuze ndabizi pe. Ubwo wahise wumva umutima uruhutse yuko ubonye famille. Mbonye famille ni ariko nyine ngiye ku bwanjye nkavuga ni famille ndutira mama uyu wandeze ni iyi. Ntayo numvaga kuko ariko so uzi kugira ngo ukure umuntu akurera kumenyera buri kintu cyose wageramo agataka akakuba ngo nagura umwana we. Uzi kubyumva iyo nkuru ni inkuru itangaje. Ngiye bakabiganira gutyo nimere gutyo baga imyenda iraho bataranayinjiza mu nzu. Arangije aramubwira ati rero umwana muzanye kugira ngo mushakire papa we, nimba papa we atarapfa koko mugerageze mu mushake naboneka muzampamagara mumbwire abasigira namba nanjye nsiga aho ngaho. Mukuru wanjye niko ubwo ndi kumwita mukuru wanjye nyine kwa ko ari story ndi kuvuga. Arangije arabyemera, yabonaga umuntu ndi kumwe nawe ari umukire kandi koko yari umukire bigaragarira amaso ya buri mwe wese. Aravuga ati uyu mwana nimusigarana nzajya mukuraho ibiceri. Buriya bazajya bohereza amafaranga amutunga. Rwose wagira ngo nari nturiye nk'akabagiro, nari umwana mwiza ushishe bien. Birumvikana ubwo yari yaragukuye mu buzima bubi wabayemo ajageza kukwitaho umera neza. Angije aravuga ati uyu mwana naramureze mutoza inzira nziza, inzira y'Imana, urumva mugerageze papa we naboneka muzamamagare nze mufate. Yari muri grand vacances twaruhutse nyine bwagira ngo muri ayo mezi 3 dushakemo famille yanjye niboneka wenda nzagaruke, ariko umugabo we yizere yuko atari we wambyaye. Mbaho ukwezi kwa mbere so ntabwo nari nzi gufura, mbega urumva nari narakuriye mu buzima bwiza. Nta kintu nari nzi, nafata umwana imyaka 11 nta kintu nari nzi pe. Hano uteka ari uko watahije inkwi, kuvoma ari ukuvoma iyo bigwa. Ubu ngubu iterambere ryaraje niko nabivuga, ariko mbere no kuri byaga bigoranye. Nakuze ntavoma, nkura ntajya gute, none nkatangira kwikorera ibido, mva ku musozi nkajya ku wundi kugira ngo tubone amazi. Ewana ntangira gukubitika ukwezi kumwe kwagiye gushira, nta n'umwenda nkifite. Yarayifasha yiha abana be, yari afite umwana tujya kungana uri nko mu myaka 8 cyangwa 9 gutyo. Ubwo urumva ibyo nazanye ntago nabigumanye, nagumanye umwenda wo kwifashisha buri munsi. Mukuru wanjye nkabona nta nyine urana hari ukuntu ubona umuntu ukabona aragukunda ukabibona, byibuze niyo abakubeshya ariko ukabibona. Nkabona ntaga nkunda pe, ahubwo nkibaza icyatumye amfata kikanyobera. Wenda tukira aho ngaho mu bana mwakurikiranaga uwo mukuru wawe yakurushaga nk'imyaka ingahe? Yesu n'ubu ngubu ari nko myaka 50 arakuze. We urumva n'uwo mugore mukuru. Papa asa nkaho yashatse mama bakuze cyane, papa akuze. Yari akuze ari nk'umusaza niko mbikeka ko nkurikije ukuntu mukuru wanjye ngana nese umwana we w'imfura ndamurusha imyaka 2 cyangwa 3. Urumva arangije akajya ambwira mukuru wanjye akicara akambwira ati nubwo nemeye kuri umuvandimwe ntago uri umuvandimwe wanjye. Akabivuga gutyo, ariko ngiye kubera ubwana simbyiteho. Nyine nkamera gutyo. Ibyo umuryango nago nabaga mbizi, ngiye numvaga ko umuryango wanjye ari wo wandeze.
akambwira ati siko ntawe uzabona, ati ubuse ngenda aha ngaha nzi aho ari, ati gusa ntiyapfuye, kabivuga gutyo, ati gusa ntiyapfuye. Nkavuga ni ikigariwe ibyo muri kumbwira nta nubwo mbizi kubera ko nzi aho nakuriye, nari mfite uwo nita papa, mfite uwo nita mama, ngiye nkumva ni nk'inkuru iri kumbaho. Umubyeyi atangiye kujya anyicisha inzara, ariko si ukuba ko yanyicishaga inzara abishaka, wenda simbizi icyari kiri mu mutima we, ariko hari ukuntu yagendaga, yari afite inzu ye bwite mu Mutara, afite n'abana 3. Aza akagenda abana be babaga nimba ari mu miryango ye ntago mbizi, ariko ntago babaga bahari, yabaga ari njye nyine n'uruhinja afite. Akigendera akirirwa iyo, nkirirwaho ku muhanda ndi gukina n'abandi bana, ubusiramu ndagenda burabutakara burundu, handi ntabonaga nakitande ko gushyira mu mutwe neza, burundu birarangira, imyenda inshiraho. Mukuru wanjye yashize amezi 2 nibwo yambwiye turabizi, mvira mu rugo. Arakwirukana? Mvira mu rugo ugende rwose, kuko ntituvukana, sinzi impamvu rero ukiri hano. Urumva hari nkeka ko yategereje amafaranga akayabura. Nta na telefone yagiraga, ntayo pe. Arangije ubwo arambwira ati genda. Ndajyayo, nkabona ari gukina imyaka 11, urumva nkabona ari gukina, ngiye bintu arimo nkabona ari gukina, kuko sinari nzi umuntu mubi n'uwo mwiza, ntabyo nabaga nzi. Arangije arambwira ati mvira mu rugo, arampakingira utuntu nari mfite muri envelope, ati genda umvire mu rugo sinkigukeneye. Ndagenda mbiganiriza umuturanyi watekaga amandazi ku ruhande gutya baturanye w'umugabo, mubwira ukuntu ibintu bimeze. Arambwira ati wa mwana uragira ngo ufashe iki? Nanganye neho kuba none se nimba banyirukanye ndabaye. Arambwira ati ariko se ubundi aho wavuye ni urumva uwo muntu ntiyarazi byari ibyo. Ndabimusobanurira. Arangije arambwira ati rero icyo nagufasha ni ukugusubiza aho mwaruhukiye muzi. Hakaba hari ahantu twaraye ngo ni kwa mubyara wo mudamu Tuza Matimba. Ndahamubwira, arangije amitike, amaye itike, mfata envelope n'imyenda. Nawe reba umwana utazi yaje. Mfata envelope, mfata n'amafaranga aramaye 700, niyo yageragayo, niyo yampaye. Ndagenda ndatega, njyayo babona mbituyeho na envelope. Ndababwira ni ngiye wa mukobwa yazanye gutya na gutya, turara hano. None rero aho yansize banyanze ngo ni ngende. Nta nubwo nabaga nzi no kurara ku muhanda nuko bisa. Arangije barambwira ati se mwakabyara mu ibi n'ibiki? Ndahaguma, nkaguma gutyo. Nabo ntago bitayeho ngo bahamagara aho naturutse mu banzanye ngo bababwire ko nabuze nyine nagiye aho ngaho. Habaye ubwo mukuru wanjye akaba yaravuze ngo papa no mu Mugande, ngaturuka Uganda. Nkicara nkibaza aho hantu nari mpamaze nk'icyumweru nagiye, nk'abakundi ubu ngiye Uganda, ubu papa sinamubona. Ubwo wari ukiri ku myaka 11? Urumva hari hashize amezi 2 mvuye i Kigali. Nkicara nkibaza ubu papa sinamubona, ngiye Uganda. Kandi mu by'ukuri soti papa sinzi amazina ye na mama sinzi amazina ye, naho bakomoka bombi ubwabo simpazi, usibye kumva gutyo ngo papa ngo yaturutse Uganda. Ikintu nakoze, hari abantu batuye aho hafi, kwakunye nyine umwana aganira, turaganira, bumva inkuru yanjye iratangaje. Barangije barambwira ati rero Uganda dufite famiye, ngo ino tukujyaneyo ugende ushakisha ukuntu wazababona. Ntabwo ase unabashaka gute kandi nta zina na rimwe nzi. Wenda hari ukuntu ushaka umuntu ufite n'izina rye, ariko ntaryo nzi. N'uwantoraguye ntiyigeze yita kumenya umwana ajyanye amujyanye amukuye mu muhe muryango. Utamfashe ngo nkure kuri uyu muhanda, aho nkwegerageza umenye uko bitwa basi. Ibyo byose ntabyo nzi. Barangije baramfata baranjyana, ndi ku myaka 11. Aho ngaho ndahava. Naho ntago babaye ababyeyi beza, kuko ibyo byose byabaga tuganira. Nkababwira ni rero nimba ntasubiye i Kigali, nta n'ubushobozi buhari bwo kunsubizayo, ngiye kujya Uganda ngiye kurako nibonera papa, kuko bambwira ko ari haturuka. Barambwira ati ufite abakujyana? Barandekura. Ibaza ababyeyi bubatse bafite abana nabo baramfata barandekura, mfite umwaka 11. Ndagenda njya Uganda. Uwo mubyeyi amaze kungeza Uganda ansigayo. Wenda abantu badukurikiye bumve noneho ubunini bwa Uganda, ugiye gushaka umuntu muri Uganda. Nta n'umuntu n'umwe nziyo. Uganda ni igihugu kinini cyane. Kinini. Uwo mubyeyi w'umukobwa yari umubyeyi, yari afite umwana. Ariko ntago yari afite urugo. Yari afite umwana, gusa afite ahantu ataha. Uri kumva? Arangije aranjyana, angejejeyo.
ansigayo, yarayeyo rimwe ahita ansigayo, aragaruka hariya Ntungamo, ansizeyo. Hari inzu iri mu mafamu nka 80. Fata inzu imwe uyishyire mu mafamu 80, nta mudugudu ntaki, ansigaho. Hari abandi bantu ariko ansizaho yari umugabo n'umugore bubatse bafite umwana umwe, babyaye umwana umwe. Abandi bose bari abashumba, ari abandi bana bari aho nyine b'imfubyi. Harimo umwana twanganaga w'imfubyi nawe w'umukobwa, ansigaho arigendera. Ntumbaze ngo nzahera he mvuga inkuru yanjye, nta hantu nari mfite ho guhera, ahubwo bisa nk'aho bari banjyanye ngo mbe umucakara w'urwo rugo. Marayo amezi 5, maze amezi 5 kwa gatandatu nibwo umupapa waho yari chairman. Aba chairman ni umuyobozi w'umudugudu buriya muri Uganda. Yego, chairman. Arangije arambwira ati rero wa mwana we, urumva nageze aho niga uturimo gukora, turi aho nyine tu banyigisha guteka. Hari abashumba nka 18, twari benshi, nta nubwo nzi ukuntu twanganaga umubare iyo mbitekereje, twari benshi. Ubwo twebwe 2 b'imfubyi nitwe twakoraga iyo mirimo, tukabatekera, tugahata ibyo bitoki byose, nyine iyo mirimo yose. Bigeze mu mezi 6 nibwo umupapa yambwiye ati rero reka ngufashe. Ubwo bimeze gutya, nubwo ubaye hano nk'umwana, bo bamfataga ubwo nk'ari nk'umwana, ariko njye nabonaga ndi umucakara. Kandi koko abandi barigaga bakagenda, twe tugasigara mu rugo dutekeye abashumba n'uwo mwana w'umukobwa. Urumva birangira umupapa ambwiye ati reka nkwandikira amatangazo. Yanyandikiye nk'amatangazo agera nko muri 15 ku mpapuro. Kurumva nzi gusoma n'ikinyankore nari maze kukimenyamo mu mezi 6, mbona ibyo yandika nyine. Arandika avuga amazina yanjye, arangije ayohereza ku maradiyo. Koko ntega amatwi ngo numve ko yayatanze, numva yayatanze pe. Yari umugabo mwiza, ntago yari afite umutima mubi. Arayatanga, amaze kuyatanga ntegereza andi mezi 4, biba umwaka, ngo wenda ntegereze ko hari n'umuntu wazaza kuvuga ko ndi umwana we, cyangwa se mu muryango nyine wo kwa papa. Kuko numva niwe nari ngiye nshaka, ko papa bavuga ko ariho yakomotse, ariko sinzi ngo ni uwuhe mudugudu, sinzi ngo ni akahe kare wapi. Mbitegereje ayo mezi 4, ubwo siko nari mbayeho neza. Uganda ni habi iyo utari uwaho. Bankoreshaga imirimo y'uburetwa, ndagenda umusatsi ungana manya gasani, sinzi uko nabivuga nyine, nta kukogoshesha, nta rukweto, wirirwa muri ibyo, inkoko, inkwavu, ugira gute nyine, niyo mirimo. Birarangira ibyo bivaho. Ndangije ndavuga nti rero Uganda irananiye, nta nubwo nashobora no kwibamo n'imirimo yaho ubwayo. Noneho ubwo urumva nahamaze umwaka, ngize imyaka 12. Uwo mama waho aravuga ngo akingire umushumba yari afite. Umushumba umuragirira inka, yari afitemo abashumba nyine bagiye bakuze. No kuba nyine nasagamo nk'uteyemo ukuntu neza, ariko nubwo nari mugufiya wabonaga ko ndimo. Ngo agiye kunkingira umushumba. Noneho ko bakabiganiriye, araza arabinganiriza. Numva ni ibintu bisekeje. Nta mwana w'imyaka 12 arashaka. Numva mu Rwanda dufite umuco wo gushaka ukuze, n'umwana w'imyaka 18 ngira ngo ntago aba byemerewe, sibyo? Birarangira amaze kubimenya uko nguko, numva ni ibintu bitangaje. Najya nkubitwa, umubiri najyanye si wo nari nkifite. Urumva ni byari ibintu bigoranye. Arangije maze kubimenya, nigira inama yo gutoroka nkigendera nyine, kuko Ntungamo n'u Rwanda biregeranye. Ngiye kugenda uko byasa kose, nza gupanga gutoroka. Bari bafite ibibwa byinshi byirirwa bikurikira umuntu, nabyo kubicika ari ikibazo, ariko ndavuga ko byagenda kose nzatoroka tu. Ubwo umwana w'umukobwa tumaze guteka, ndamuhereza inkono ngo agemurire abashumba, ngiye mpita ngenda. Mvayo gutyo nta makuru menye, nza n'amaguru kurinda ngera Kagitumba. N'amaguru kuva Ntungamo uza mu Rwanda n'amaguru. Umwana w'imyaka 12. Ubwo rwa rugendo rungana gute ugereranyije? Gasa ni runini. Bwo bwa mbere nari nkoze urugendo runini, kandi nabwo bwa mbere kuva nitwa njye nakoze urugendo runini. Kuko naraye inzira, ndara mu ntoki, haraho nagize mu ntoki hatari n'inzu n'iyi n'imwe. Ndaryama buracya, ndongera mfata urugendo
nageze Kagitumba mu masaha nimugoroba urumva ni nkaho nahagenze iminsi 2. Sasa ugeze Kagitumba ngeze byagenze Kagitumba nta muntu urumva nta muntu mpazi. Ndagenda ari nimugoroba ngera ku gipangu nsaba icumbi, ndagenda njyayo nsaba icumbi. Burya umwana w'umukobwa ahantu hose agezwa arubahwa. Mpageze nsanga ni inzu nyine irimo abantu b'abasore n'umudamu wubatse ariko nta mugabo uhari, ariko nyine nabonaga ko ari abakire. Baranyakira bampa icumbi ndaryama. Mu gitondo bigeze nkibaza ndajyahe, nyine nkabona ntaho kujya mfite. Ndabyuka ndavuga ngo ndagiye. Umuhungu umwe aricara aribaza, nkabona arandeba cyane, akandeba ariko nkangura arandeba iki. Ngiye nta muntu nakundaga rwose, ariko aho ndi nkaba mfite agahinda nyine. Ubwo urumva imitima ibiri, umwe urajyahe, undi wagumya aha se urahagumaho ni iwanyu ahantu baguha icumbi, nyine imitima nk'igihumbi. Ndangije ubwo barambwira ati rero wa mwana we reka kugenda muri iki gitondo ureke duteke urye. So numva bangiriye neza kurya. Umunsi wose numvaga ko nta hantu ndi burye byanze bikunze, nta mafaranga nabaga mfite. Ubwo barangije ndategereza, saa sita bigeze ndarya. Maze kurya wagira ngo ni nk'Imana ari iri muri uwo muhungu. Byanze bikunze yabonye ko mfite ikibazo kinakomeye. Araza aranyegera aranganiriza, arambwira ati se iwanyu ni he? Ntaho ngira. Ese mwana we wakuze wisanga gutya? Nkamubwira uko ndeba uko niko ndi. Arambwira ati se urumva nagufasha iki mu buzima bwawe? Ntabwo urana wamfasha iki? Uri umuhungu urumva wamfasha iki? Ntacyo. Aravuga ati reka nkwereke rero ikintu cyoroshye. Urumva utwenda twabaga twarancikiyeho, ntabwo byabaga ari ibintu byoroshye nyine kubona umwambaro uri muri iyo myaka. Ikintu yakoze yahise ambwira ati rero mfite mushiki wanjye, nanjye hano ntabwo ari iwacu, hano ni mu miryango, nuko mpari niga. Ati mfite mushiki wanjye washakiye Kayonza iyo za Rwinkwavu, reka nkujyaneyo nkwishyurira ishuri wige. Urumva ni naragarukiye mu wa 3. Uwo muhungu we yari mu kihe kigero? Cyari nko mu myaka nka 21 hagati aho. Wowe uri 12? Ngende 12. Rero aho wanjyanaga najyagaho kubera ntaho kuba nabaga mfite. Ndamwemerera. Njyana Rwimiyaga, mu isoko rya Rwimiyaga nguramo akajipo n'agapira twiza. Arangije arantwara anjyana gutyo. Tugeze Kayonza aho turagenda dufata izindi modoka zitujyanira za Rwinkwavu. Tugezeyo nyine nsanga ni urugo rwubatse pe, ariko rudakiza, ariko nanone rudasaba umunyu niko nabivuga. Bafite imirima bihingira, urumva ni mu byaro iyo ngiyo. Ndahaba ansigayo, ariko ansiga nshakira ishuri. Aransiga aragenda ahantu ndurumva simpazi, no gufonda bundi bushya. Kandi nawe urabizi ubuzima bw'umuntu kuva avutse aba afite imico itandukanye n'ukuntu yakuze. Ubwo hagati idini rya Isilamu narariretse, sinyira umusilamu. Abo bantu bari abadive, ubwo mpita njya mu badive gutyo barambatiza, mbaho ngaho nkiga nkabisanisha no guhinga. Nagiye niga nyine uturimo two guhinga cyane cyane kuko ariho nisangaga. Bakanjyana mu murima bimwe na bimwe, ishuri nkarisiba. Nagiye gukora icya leta bigeze habi pe, mbona n'ishuri ntakirishoboye kubera hari igihe bansibyaga nk'icyumweru ndi guhinga. Igihe cy'ihinga kirimbanyije ishuri bakavuga ati uzasubirayo kiriya cyumweru gitaha. Amasomo nkayarata nkagenda ntazi niyo ngiye. Kaba harimo abarimu bakurikirana abana twacanagaho, bacaga ku irembo ry'iwacu, bacaho bagasanga simpari. Nagiye gutashya inkwi mu ishyamba iyo ngiyo, bakango ntabwo dutekesha ibishyimbo ibikenyeri, jya gushaka inkwi. Jya gushaka inkwi mu ishyamba. Nkajya mu ishyamba gushaka inkwi. Ishuri ndarireka pe burundu. Ubwo tugiye gukora icya leta, urumva narihanganye ndaguma ndiga gake gake bishoboka. Abarimu bakamfasha, naba nagiye ku ishuri nyine bakamfasha, bari bazi history yanjye naho ngaho ndi katari mu rugo, kurumva nari maze kugenda nshakenge ko kuvuga n'ibyanjye. Baranje bambwira ati wowe jya ugerageza nyine aho ubonekeye uzi, kuko ntago bari ababyeyi twajya kubereka ko nturi uwabo. Burya umwana bamukurikira afite aho akomoka. So ndangije niga gutyo ngeze mu wa 6 tugiye gukora icya leta. Nibwo mu wa 6 primaire? Yego.
ngiye gukora icyata nibwo twagiye kumva twumva telefone turi mu rugo nimugoroba twatangiye isabato hari kwa gatanu tugiye kumva twumva telefone irasona isonye umuntu witabye nagiye kumva numva ni mukuru wanjye birancanga mukuru wanjye arahamagaye nkumva ntibisanzwe birancanga ibaza umuntu naherukaga mfite imyaka 11 mu mezi 2 ndavuga oya mushyireho pare mbanze numve neza numva niwe pe aravuga nitwa Fatuma gutya na gutya ntuye Ryabega aho ngaho hari umwana witwa gutya na gutya turamushaka papa we yabonetse iryo jambo nyiryumva naravuze ndimushake mukupe nibyo nari nkeneye kumva kuri iyi si ya rurema papa mukunda ntamuzi na nizi saha nkiraho sinigeze ntekereza ishuri sinigeze ntekereza ko ngiye gukora icya leta sinigeze ntekereza ko byanangirira umumaro kuri iyi si numvishe ko papa wenyine ari we wamara ibibazo mfite kuri iyi si barambwira ati none tubigenze dute ndavuga ngiye mu ntegere kuko urumva nta mafaranga nabaga mfite barantegera bamaze kuntegera ndataha mama itike njyana gusa ndavuga ngiye ningera ngasanga ko kari papa nzamuzana areba ahantu nabaga ndi kwiga ndi kandi mumfashe neza ndangije ndataha ndatega nzamuka Ryabega usubira kwa mukuru wanjye kuko urumva nari wanakwirukanye nari impazi arangije arambwira ndataha mpageze n'imyenda sinigeze nyijyana urumva nabirekeye mvuga ko nzasubirayo nkajya kureba ibintu byanjye nasizeyo cyangwa se nkanasubira no ku ishuri mo kimwe ngiye rero kungirira nabi ngeraho nkanabyibagirwa kuko urumva yarambwiye ngo papa ibintu byose yari yarankoreye numvishe mbyibagiwe ngenda nshaka papa ngezeyo musanga muri salo ndamusuhuza kurumva nari maze gukura ndakana gashimishije mu myaka 15 gutyo ni 6 Wari aciyemo imyaka 3 urumva 3 niga ukeka ko nimero ashobora kuba yarazikuye hehe zawo nanjye simbizi pe ntago nigeze mbimubaza kandi wanamusize nta na telefone agira naramusize nta telefone agira ahubwo uburyo yashakishije nicyo kintu cyancanze arangije nagezeyo nka 7 z'amanywa arambwira ngo siko hari ahagiye ubwo nyine araza nkareba mu nzu nkabona nta gikapu gihari ariko simbyiteho nkumva ko papa hari yaje koko 3:00 ziragera 4 zigeze abona ntaryama ariko se mutezi ko taryama njyame ntegereje papa nibwo yicara arambwira ati rero urabizi nasanze afite uruhinja nyine amaze nk'iminsi nkinabyaye ubwo yari undi mwana kuko nabaye bane yari afite urundi ruhinja arambwira ati rero ntakubeshye ikintu naguhamagariye nago siko yaje siko sari ati njye naguhamagaye kugira ngo umfashe kurera uyu mwana kuko nzi ko ahuri naho ari abantu ubayeho gutyo gusa nabuze icyo mubwira ntacyo nari mfite namusubiza nishwe n'agahinda ndaryama buracya bukeye nibwo namubwiye ntirarabizi nabitekerejeho neza nsanga ntakwiye kukurira kuko nimba utarifuje kundera njye nakurerera gute koko njye nkufashe umwana ugende utaha ugaruka unsange unyita murumuna wawe ikindi gihe ntunyite murumuna wawe urumva ibyo bintu bisobanutse koko urumva nari narize kubaho njye nyine kubaho njye nta wundi mbikesha nubwo abo bamfashaga ariko nabonaga nabo bamfasha bitewe nuko nanjye nabafashaga kuko nimba abantu magutashya bakantuma kuyaguta ibintu byose ugasanga ninjye ubikora n'ishuri bumwe sindyige hari amasomo menshi ntagiye niga kubera ibyo ngibyo umuntu ntabone ko uri umwana ukeneye ejo hazaza ahubwo akabona ibyo bimukorera nyine nibyo bigezweho nibyo biri tayari nuko ubwo gufata decision yo kumuhakanira uri mukuru wanjye pe sinanabizi nimba uri mukuru wanjye ariko hagati aho sinakurerera umwana aho kugira ngo urerere umwana n'amayibobo ku muhanda n'ubundi aho navuye sindi busubire yuko nta tike yansubizayo nabona kandi kuva hano ujya iyo zarwi nkwavu byaga ari nko muri 2005 yabaga ari menshi sinayo kuba nayabona nagiye mbijeje yuko ngiye kureba papa ari bumpe itike tukagarukana none ntabyo mbonye nta na telefone nabwo mfite nta na nimero zabo nabwo mfite ngo ndabahamagara
namwanjye ngiye rwose ngiye kuba mayibobo ku muhanda uko niko kuri n'ubu ndabizi ntiwandera nimba ushaka ko nkurerera rero ihangane uhitamo izina ry'Imana kujya isemo kuba mayibobo ku muhanda kandi urumva nari maze kuba n'umwangavu umwangavu mukuru wanjye agira ngo ni imikino twirirwa aho ngaho tujya kuvoma tuvuye kuvoma nyine abona ndaho tubiraho bigeze ku mugoroba ndamubwira nti rero nubwo ndi buryame ndaryama hano rimwe ejo sinzahirirwa nzagenda agira ngo ni imikino buracya bumaze gucya njye Mutesi nigira inama yo kugenda umucitse oya ntabwo namucitse nawe yabaga ari aho ngaho uramusezera uramubwira ati ngiye ku muhanda ibintu wankoze ikintu wankoze ni uko uzi ko nkunda papa cyonyine iyaba ntakunda papa ntabwo nari kuza mbabazwa nuko anshyizemo icyizere yuko papa na n'izi sanya nyira agahinda ko kubaho nyine uko ariko icyo gihe nagize agahinda kuko yambwiye papa nkarata ishuri ntari bubone uri bumpite iki ngo nisubirire iyo naturutse n'uwo muhungu ntiyigeze amenya ngo byaciye he ubwo bamubwiye ko nagiye ubwo niko bamubwiye hari kurumva nagiye ntamubwiye nshaho gutyo ubwo natangiye kuba ku muhanda mfite imyaka 15 ntabwo yari yakageze utangira kuba mu mihanda iyo za Nyagatare za Ryabega nkarara aho mbonye nkirirwa aho mbonye ugize mwakangaburira nawe reba mayibobo nyine zibaho hanze aho kuno zibaho ni ukwirwanaho aho ndaye nyine nkararaho uko ari naho bantereye inda y'umwana mfite baguteye inda muri uwo mwaka w'imyaka 15 uri mu buzima bwo ku muhanda ku muhanda kuko urumva ntaho ntararaga nese nkubeshye ntaho ntararaga aho nabonaga biri ngombwa ko ndyama niho naryamaga kuko urumva ntawanderaga ku manywa nkagenda nkajya gushaka ibiraka byo guhinga sinzi nimba ubyumva ibiraka byo guhinga abanyamutara bo barabizi cyangwa se n'abandi bagiye bahura n'imirimo yo guhinga nkashaka aho guhinga bakama 5 urumva nabaga ndi umwana nta n'umuntu wemeraga ko umukorera wabaga uri bumusibira umurima ariko ugize impuhwe akahaguha sasa bamaze kugutera noneho uri ku muhanda ubuzima bwagenze bute bamaze kuntera inda noneho urumva aho byikubye ibyo narindimo buriya abantu bajya bakinisha kubyara ni ibintu umuntu aba agomba gupanga urumva cyangwa se afite n'aho ari banteye inda uwanteye inda ari aho mu Mutara ntihavuka avuka ibyumba ariko baba mu Mutara ndi ku muhanda maze kumenya ko ntwite ndamubwiye nti mfite inda yawe arambwira ati reka nawe reba fata umwana w'imyaka 15 umutere inda nawe ntaho uri iwanyu nawe byumve ntago wabyemera arabihakana aravuga ati ntago bibaho atumba barire ntuzagende umubwira ko tuziranye kandi koko yayinteye tutaziranye ahubwo ni kwa kundi nimba ari ishuri navuga iki sinzi ni nk'ibintu bashaka kukubaho nyine tu ntago nari imuzi usibye ko iwabo nari impazi urumva birangije amaze kwihakana gutyo urumva nta kundi nari kubigenza sinarinze ibintu byo gukuramo inda ni ukuri ko Imana ntabyo narinze ngira ngo no Mutara n'umuntu wabivugaga sinzi uko yagame ntabyo narinze no muri cyagena byari bitaratera imbere cyane ngira ngo hari simbizi ntago nigeraga numva umuntu wakuyemo inda ntago namwumvaga arangije ikintu nakoze nagiye ku musaza musaba icumbi mu bakonyine musabye icumbi amakazu k'icyumba na saro k'ibyondo urumva nta kintu mfite imyenda ntayo ubwo nyine uwo nambaye n'uwo ikintu nakoze nagiye mu rutoki nca amashara maze guca amashara ndaza nshyira mu nzu mbaho n'inda uba mu kazu urumva utuzu two mu cyaro urabyumva urara ku mashara n'umusambi ntwite
igihe kiragera cyo kubyara, urumva umuhungu yahise atoroka yigira Uganda kubera ibyo bihe ndimo no kuba namuteza rubanda, kandi koko byarumvikanaga ntaho nari mfite mva, nari kuzamuteza abantu kubera ntafite epfo na ruguru, ntaho nabaga mfite nakura umwenda, ntaho nabaga mfite, nta na mituweli, nta n'iki, kandi nawe urabizi kwa muganga. Arigendera, ariko babo baza kumva izo nkuru zihwihwisa ko ntwite inda y'umwana wabo. Barangije mbaho amezi 8 ageze, nibaza ukuntu nzabyara ndi umwana. Ibyo bintu birancanga, nkabona nzapfa kuko ntago nari nzi ko umwana ashobora gutwara inda ngabyare. Ariko ngira icyizere cy'uko iyandemye igatuma mbaho ntagira ababyeyi. Icyo gihe ntago nari nkitekereza ababyeyi, ahubwo nasigaye ntekereza uwo ntwite. Uwo ntwite azabaho ate, njyewe ndiho nte, bizagenda bite wa Mana we koko. Icyo kibazo ndakibaza kugeza mbyaye. Igihe cyo kubyara abantu bo muri icyo gipangu baramerekeza, tujya kwa muganga, mbyarana neza cyane rwose. Ndataha, tugeze mu rugo, umwana urumva aronka nta kibazo, nta biryo ari bugusabe, wunzaniye igikoma gutyo nyine. Buri yuko wabanye nibyo biguha kubaho mu gihe uriho nabi. Uwo nagiye nk'umubyizi wo guhinga, akaza akanzanira agafu cyangwa se utwo dushyimbo, mpaka umwana agejeje igihe cyo kurya. Umwana agejeje igihe cyo kurya nibwo nagize ibibazo bikomeye byo kujya mbona ibyo arya, kandi mu Mutara nta kintu wahakorera cyaguha amafaranga usibye guhinga. Umwana bumwe tukaburara, ubundi tukarya, rimwe na rimwe nabyo biteye ubwoba kubibona. Urumva ntaho mfite no kwa mukecuru w'umwana naho baranyihakanye, bavuga ko ntacyo dupfana, kuba ntafite aho nkomoka ari cyo cyonyine gituma batampa sapoti. Ibyo mbibamo, umwana arinda agira umwaka. Mana Nyagasani, ikintu cyo kurya cyo cyarampangayikishije, kintera na toroma. Uzi kubona umwana wabyaye yicwa n'inzara, so ufite amaboko abiri kiba ari ikibazo. Umwana akabura icyo kurya afite iwabo. Uri kumva icyo kintu? Afite iwabo aho avuka kwasi, bafite ibintu, so bafite ibipangu. Ntibanavuga ati basi umuntu watubyaye reka tumuha akaruri atanishyura, wenda turere umwana wacu. Wapi, ibyo ntibyari birimo. Birangiye ubwo nkajya ngiye gusaba ibyo kurya, ariko ngiye mu buryo bwo gufunguza. Naragendaga nkaha umuntu umubyizi, nkavuga wenda nagira icyo ngenera nk'umuntu wagwaye umubyizi, kuko nimba ngenje nkagukorera wenda ntiwabura n'igihumbuma cyangwa se ibyo kurya. Nkagenda gutyo, hari aho najyaga ntibabimpe, bagateka ku manywa tukarya, kuko tuvuye mu murima, twava mu murima nkatahira aho ngaho. Nkabikora gutyo mpaka umwana agize imyaka 3 n'igice. Agejeje imyaka 3 n'igice, ise yaje afite 2, nibwo yavuye Uganda. Araza, iwabo bari barambwiye ko umwana nyine ari uwabo, kuko Imana hari ukuntu ikora ibintu. Yaragiye inyuma umwana dusa kandi naramuruhiye. Aragenda asa n'iwabo, gusa nabyo birambabaza. Kuki umwana bamwihakanye akagenda agasa n'iwabo koko? Naho Imana yagira ngo izagire inzira ibicishamo. Umwana agejeje imyaka 3 n'igice baramutwara. Baravuga ngo nta bushobozi mfite bwo kumurera, baramujyana. Mbura aho ndega, kuko nasangaga aho ndega ari bene wabo, n'ubundi bigafata ubusa. Umwana baramutwara, bamutwaye ndavuga ni rero kuva bamutwaye kanange njye gushaka ubuzima bwanjye. Kuko sinaba mu Mutara ntafite umwana, amplisi ntamubona nyine, ntago byari gukunda. Nawe urumva umwana navuye ku munsi wa mbere nkimubyara, akandagira imyaka 3 n'igice, twari twaranyuranye mu bikomeye. Nanatekereza no kuntu najyaga kumusabira ibyo kurya, kandi waba bahari bafite bikambabaza nyine, nkumva ntago twabana mu mudugudu umwe. Twabaga mu mudugudu umwe, nkatekereza ukuntu inzu imvuna nkayishyura umubyizi. Ntago nayishyuraga amafaranga, ni ukubahingira buri cyumweru,
warwara utarwara ntibibareba ni uko ubishyura n'iminsi utagiye urayibishyura nyine urayiriha mu yindi minsi. nuko ubwo ufata umwanzuro wo kuva mu Mutara. ndavuga ndagiye n'ubundi ntacyo nduhira, uwo mukuru wanjye yari ahari, ibyo byose abireba, turi mu mudugudu ibyo byose abireba. Ku myaka 16 nsubiye inyuma, ubwo nari ntwite ndi hafi kubyara, nibwo nashatse gufata ibyangombwa indangamuntu. Ndibaze nzahera he nta babyeyi mfite koko, ko indangamuntu babanza gusaba aho umuntu akomoka. Bimbera ihurizo, uwo mbajije wese abayobozi mbajije ati none uragira ngo tubigenze gute? Nimba nyine nta ukomoka uragira ngo tubigenze gute? Ntako. Indangamuntu nyigenda aho biranga. Byanze ndavuga ubwo nyine sindi umunyarwanda, nimpfa nzapfa, uko bizagenda nuko nyine. Indangamuntu ndayireka. Ubwo umwana namusize 2017, ariko musiga narabanje kwifotoza ko muri kiriya gihe cya 2017 perezida nibwo yari ari gutorwa. Atanga promosiyo yuko buri muntu wese ushaka icyangombwa kibona. Nibwo nagiye bamfotora nta adresse bigeze ntayo, kuko barambazaga na kimwe nzi ntacyo bambaza, nta na kimwe nzi, nta mubyeyi n'umwe nzi, ntawe ukundi nyine niko ndi. Ubwo kwiranga muntu yawe nta mazina y'ababyeyi ariho ntacyo. Ubwo baramfotora nzi Kigali nifotoje, ariko nza nta ndangamuntu mfite. Yari umuntu nawe mpaye support, niko nabivuga, amvana Mutara ko yabonaga ubuzima ndimo no kubazwa nuko umwana wanjye bamujyanye. Arambwira ati ngwino ngujyane kwa mubyara wanjye. I Kigali utuntu twose ukoze turakunda. Ati kandi mbona uri umuntu ushakisha pe. Ati niyo wabona bibiri Kigali urakora. Ubwo nyine yarabisanishije ko nakora n'ubuzunguzayi, nyine ubuzima bugakomeza. Ubwo niko waje muri Kigali. Nshaka 2500 ibyo byageraga i Kigali. Nagiye guhinga iminsi 2 yonyine, kuko nawe yaragiye Gisenyi. Sinategereza gushaka itiki ihagije kugira ngo atazansiga. Yaranzanya ngeza Nyabugogo, amereza ibiceri 200 biva Nyabugogo bigera Nyamirambo kurya nyuma. Ndi na London y'utwenda. Ubwo abo yahamagaye arabahamagara, nta telefone nari nagatunze ngewe, ntayo nari nzi rwose. Arangije arabahamagara, baraza arababwira ukuntu nambaye, ati nge ntago dukomezanyije kuko nge ngiye Gisenyi. Yarajyanye n'umugabo w'Igisenyi ariho bagiye gutura. Hanyuma muze mumufate yambaye gutya na gutya afite ibinini. Ngeze kurya nyuma nsanga bahantegerereje, turaza hano mu Kigali, sinzi nimba uhazi. Niho bari batuye. Umudamu n'umugabo n'abana 4. Ndahaza ndahicara, ariko ubwo kuhicara no gukora birimo. Ubwo bakwakiriye bate bo? Urumva mama yari ababwiye ati umuntu ngiye kubaha ni umwana w'imfubyi utagira hava, ntagire epfo na ruguru. Nubwo natwe turi imfubyi, nabo bari imfubyi, bo bagize ikibazo cyo kubura ababyeyi muri izi ntambara zabaye muri jenoside. Yego. Hanyuma arambwira ati nubwo twe turi imfubyi ariko dufite aho dukomoka. Dufite nyine amazu, turatuye i Kigali nta ribi. Nuko nge nashatse nabavuyemo, nyine nashatse umugabo akanjyana ahandi. Ubwo njyanyeyo, abantu nituziranye, urumva ndi umugore, urumva niko nabivuga, ndi umumama. Ndahageze nsanga nabo barahinga, noneho nsanga icyaro njemo kiruta icyo mvuyemo. Turahinga, baca imihanda, ndeba ziriya site zose. Ababyeyi barankunda ko buranda kubara. Iyo ngeze mu murimo rwose nkukora nkukunze, bankundira ko nzi guhinga. Twihuse cyane. Noneho ubwo ugera i Kigali, ubasha gusavavinga aho ngaho. Wahavuye ute? waje kuba uri mu buzima urimo aka kanya gute? Ubwo nyine narahabaye gutyo, nkora ibintu bijyanye nabaye umuyedi. Byavaho kubera kubura icyo gukora, nkakora isambusa nzi kuzikora, nkazizunguza. Nza kurwara umugongo kubera iyo mirimo yose. Ndwara umugongo uranyica byo gupfa handi no kujya ku bwiherero ntabishoboraga. Umugabo we maze nk'iminsi nsa nk'uri korerwa, ntaroroherwa nyine nkifitemo akabaraga gakeya. Abwira umugore ngo ariko ubundi ngo buriya Mutesi aryamye azi ko aryamye mu bitaro. Nawe tekereza abantu urabakorera, nta kintu utabakora,
mu myaka 2 nari mpamaze nta n'umwenda bari bakanguriye kandi nkora pe nkavunika bishoboka byose nibyo birahaba babaga bazanye amafaranga nkabikora amafaranga nakuyemo n'umwe nkayabasubiza nkasigarana igishoro ndangije numvishe iryo jambo burankunda sinkunda kubabara cyane ariko hari gato kankora ku bwonko nyine nkahita mbabara nkarakara nkagira umujinya utanankoresha n'ibintu byiza mpita mvuga nari kurabizi nanze gukora akazi ko mu rugo ariko nubwo nanze kugakora birakwiye ko nkakora kuko hano ndi nta mafaranga mbona nta mwenda ngira ubona ko mu mutara niwo nkifite ubu koko nzaguma kubaho gutya abantu mbakorera ibitonore bikera nkajyana Kimisagara biki byose nyine bishobotse ndavuga bisi nzabivamo umuntu uvuze aya magambo kandi mbakorera ntabiha agaciro nanarwaye gutya ntago byavamo nahise nkira kandi ntaranakira mitamamagara umumama ubwo nyine muri iyo myaka naguzemo agafone ntago ni nakayiguze ahubwo mpita nshaka hari umumama twari duturanye ndamubwiye nti wanshakiye akazi ko mu rugo ahita ambwira ati kandi hari umumama mfite ushaka umukozi hano mu Rugarama hano hirya Kicukiro no I mean hano ruhirya reba kwa kano kagari uvuye hano kuri no muhanda ni mu Rugarama ariko naho uri kujya mu Miduha yego ati hari ahantu mfite baguhemba 10 ndabona nta kibazo njyayo mbega kaga ko kuba umukozi wo mu rugo mpageze nsanga bavoma hano epfo rwa Rutabura muri Ruhurura nta mazi nyine bagira bafite abana 3 nkagira ikibazo cyo kujya kuvoma epfiyo ndi bufure ndi buteke abana bave ku ishuri byose babibone ku bihumbi 10 ku kwezi umugore yirirwa aryamye abantu bakize sinabona uko mbivuga ubwo ukora akazi ko mu rugo aho hantu ndahakora ukwezi kwa mbere bivunanye bamemba 10,000 nguramo agatelefone nguza agatelefone ubwo urumva mbonye nyine itumanaho mbonye itumanaho nguma gutyo ukwezi kwa kabiri akazi karananira habaga imvune ya danjiruta n'ukundi kuntu nabayeho birangira uhavuye ndahava nsubira handi navuye mu Kigali nsubira ndavuga ngiye akazi karananiye akazi ahantu nkora haramvuna byatari naratangiye kuzana uruhara kubera kwikorera ibido ndavuga wapi mbivuyemo ndataha ngezeyo muri amafaranga bampembye y'ukwezi kwa kabiri nyaguramo ubugari habaga ubugari bw'amacyano ku yahane imatimba ruguru imatimba ku Kitabi ngura ubugari ibiro 10 ndabimanukana urumva babaga bakeneye cyo kurya tuvugisha ukuri umugore nta kintu yakoraga birirwaga mu rugo ariko batunzwe no guhinga ubwo wari umaze kugira imyaka ingahe aho ngana ndi muri 19 20 ubwo ndangije ndaza ngeze mu rugo mpamara ukwezi nshaka kandi kazi ko mu rugo aho bampemba 15 ndagendana none mva muri urwo rugo njya mu kazi ngeze mu kazi makora amezi 5 ariko muri amezi 5 nta mafaranga na savings ahubwo najyaga gushaka indangamuntu bambwira ko yasohotse indangamuntu maze kuyibona kuko urumva ahantu hose najya gusaba akazi bambazaga indangamuntu nkayibura bigatuma bampemba amafaranga make kubera ko nta byangombwa mfite ubwo aho hantu namaze kuhabonera ibyangombwa mpita mpava kwabo nabo baransuzuguraga ijana ngo umuntu nsuzugura ndi kuguha imbaraga basi nyubaha wenda usibe kunyubaha cyane ariko ugerageze umve ko ndi umuntu nkawe ubwo ndangije ndahava mpavuye hari umukobwa w'inshuti yanjye wari warwaye amarozi mpava ngiye kumurwaza amezi 3 tuba kwa muganga CHK aho tuvire CHK nawe anyitura kunshakira akazi k'ibihumbi 20 kurera umwana w'umuzungu ariko n'akazi kose nkakora uwo mama yakoraga akazi k'ubucuruzi bw'uburaya niko nabo bibarura sinzi uko nabivuga yicuruza ndahakora mpakora umwaka 100,000 noneho yose nayakoraga sinisigaga amavuta meza kandi na n'ubu singiyeho nkwirariraho ngo nukwenda nsa nk'umusirimu ariko ntago nayisigaga urumva amafaranga ndayabika sinaguraga amayinite ntawe nabaga mfite mpamagara urumva n'umwana wanjye sinamuvugishaga ntago nari nemerewe kumuvugisha ikintu nakoze nuko ayo mafaranga navanyemo aho hantu nahise mpava ko nago bayampaga neza mpita njya ahandi naho bampemba 20 naho makora umwaka ubwo tuba twikubise muri 2020 ndani nibwo navuyemo
haboneka umuntu mfasha ampereza 300 arambwira ati wa mwana we rero genda ukore. Ndagenda ndapagasa ndagenda nyurwo nshaka aho kuba, maze kubona aho kuba hano rwa Rutabura muri chambrette nibwo nize gukora uwo mwuga wo gusuka. Avuge ni amafaranga nshobora kuyashora agahomba, ariko umwuga ntago ujya upfa. Nibwo nize gusuka, maze kwiga gusuka, ariko rwose simbikunda. Wenda ni ikintu gitunga umuntu, ariko simbikunda kwa kundi ukora ikintu wumva ushaka. Nkaba nkunda umwuga wo gucuruza. Twikubise muri iriya covid nibwo ibintu byabaye bibi, hazamo kuba ndi muri lockdown nta kintu dukora, urumva gusuka bahita babifunga ukaba mu rugo. Ndavuga nsubi ibyo kandi bije ni ibiki, amafaranga mfite ntazantunga, sinzi n'igihe corona izarangira. Nawe uzi ukuntu corona yaje abantu bitera ubwoba abantu kwitazanarangira. Nibwo nafashe bwa bufaranga mbushora mu kugira mu gucuruza iyo depo y'ibiryo. Yego, curuza ibiryo. Urumva fata amafaranga wishyura inzu, fata ayo wishyura yubamo, iyo ukoreramo, arashya birangira hiye ashya gutyo. 2021 ubwo igiye kurangira nibwo bisa nkaho nanjye narangizanyije n'ubucuruzi. Kubera amafaranga ari make, ntago bivuze yuko ntakoraga ngo mbona amafaranga, ahubwo yabaga ari make bitewe n'ibyo nyakoresha. Utwo wungutse ugasanga ni duke, kandi ukeneye kuba mu nzu ubamo, kurya, kujya gute, ibyo byose. Ubwo mu mwaka wa 2021 naje ubwo haje kuza umuhungu ambwira ko ari musaza wanjye, ko ngo yabajije mukuru wacu ngo akamubwira ko hari mushiki we wabonetse, ngo turavukana kwa papa na mama. Imyaka maze nshaka famiye yanjye, gutumbwira ko uwo muryango nyaka atari yarakumbwiye, ariko ngiye nkaba nzi ko mu bana twavukanye harimo umuhungu. Ko byemera biranga pe, ndavuga ni ntibibaho. Mukuru wanjye da arampamagara arabinyemeza, arambwira ati wowe ni musaza wawe muvukana kwa so na nyoko. Ntambwiye gutyo, life yo kuva mu bwana ndayizi yose. Sasa twaganira akabihigika ku ruhande ntagire ikintu avuga. Umuntu twakuranye gute atazi ibyo twaciyemo? Biranshanga, kandi niwe yari mukuru, urumva we yarari mu myaka 6, kandi we bavuga ko ngo yakuranye na papa kugeza mu myaka 12. None uwo mwana yaba atazi papa, yaba atazi mama, kandi ngo mama yaje kugaruka nyuma abana na papa. Ibyo bintu biranshanga. Ndavuga nta muntu uri kumbeshya. Avuga ati wapinde muvandimwe wawe, soti ntakubeshye, nagujije amafaranga nkora n'urubuga ko kugira ngo mwakire nyine mwiyumvemo, mukorera ikirori kitabaho. Anjye ntacyo ntakora kubw'umuvandimwe. Urumva none please ubonetse ngana gutya na mu myaka 23 arangije arambwira ati ngenda umuvandimwe, nkora ikirori cyiza, ntumira abantu abanzi bose twakoranaga aho ngaho mu Gatenga. Bankorera groupe y'amafaranga havamo ibihumbi birenga hafi 150. Urumva ubwo birangije aza kugira nza kujya mu Mutara, nari mfite y'ubukwe. Ndamubwira ni dutaha ubukwe mu Mutara, turajyana. Aho yajyaga naramutegeraga kuko nta mafaranga yabaga afite. Ubwo muri icyo gihe mwarabana? So mu nzu y'icyumba kimwe na salon mfite materime, tukararana ku buriri, ngo ni umuvandimwe wanjye. Ariko nawe akantinya kubera ko yabaga nyine ubwo yabaga atekereza ko ati nindamuka ngize icyo nkora arakeka ko ntare musaza we. Rwose aragenda arantinya, turara ku buriri bumwe. Umuhungu tumarana amezi 4. Ubwo muri uko kwezi kwa 4 nibwo, ariko nkabona arashaka nk'utuntu mfite nyine kugira ngo atunyage atunkureho, ariko bikaba iby'ubusa. None ndangije, urumva nta mafaranga nari mfite, ntayo usibye nyine kugira gutyo nyine nkazunguza tukabaho. None narangije mu kwezi kwa 4 namwe nifite ubukwe, tugende mu Mutara tujye no gusura mukuru wacu. Ndamwanga mukuru wacu na nizi sarabizi, ariko nambwa tugende tujye kumusora. Tugezeyo turi kugenda bamerekeje, ngiye kumva numva mukuru wanjye aramubwiye ko ndi inyuma nyine, nigo aramubwiye ngo reka ngo uyu mukobwa ngo turashaka kuzamurya amafaranga, ngo kwera ko yagize amahirwe ngo agere i Kigali, ngo kandi Kigali habaye amafaranga. We ntubibona? Ngiye
ngo kandi ngo buriya ngo nagira umugabo nabona umugabo uzamukwa ngo kubera yuko nta wundi muryango ari njyewe ari mukuru wanjye bivuga nyine ari njyewe urumva amafaranga yose azaza kuri famiye yanjye mbyumvishe bindya mu mutima ndavuga uyu muntu no bapirase kugira ngo azambishye kari musaza wanjye amafaranga yose nzajya mbona kuko mukunda ngiye nyamuha nyine nta ibintu bibaho mpita mvuge ntibishoboka ndarakara ariko sinabibereka ko nabimenye buriya umwanzi sinzi ukuntu wamufata nyine umufata kugira ngo atabona ko umwanga abone nyine ko muri kumwe baramerekeza ndataha ngeze i Kigali nibwo nawe muri kumwe we yagumyeyo ngenda naguma kwa mushikiwe ndangije ngeze i Kigali ndamuhamagara ndamubwira urabizi ibintu byawe nabishyize ku modoka ubifate ryabega ntago nshaka ko tuzongera kubana uko nguko araho se kubera iki nuko nkubwe ntago mbishaka byana ibyo wajyanye ugenda uko ahita amenya ko nabimenye nyine kandi naramusabye ko dupima DNA arabyanga urumva nari narabonye umuntu umfasha ngo nitujya kwipimisha DNA azamfasha azishyure kugira ngo menye ko ari umuvandimwe wanjye arabyanga abyanze niho nagiye nyine menyera ko atari umuvandimwe ariko nza gukonfirma ari uko turi kumwe n'uwo mukuru wacu arangije ubwo agenda gutyo na n'izi saha bigenda gutyo nyine kugeza ubu ngubu nta muvandimwe nta papa nta mama wenda ubusigaye ku nshuti hubatse muri Kigali kugeza ubu ibyo byose nta na kimwe mfite kugeza ubu ngubu ari nayo mpamvu navuze ngo ndamutse nkwisunze kubera ko abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga bari benshi uko nayigezeho nanjye nkaba nzikoresha niko wenda n'abandi bimeze naricaye ntekereza yuko ndamutse mbonye aho nkora ikiganiro wenda hashobora kuba muri famiye yanjye habonekamo n'umwe akaba ari nayo mpamvu nakomeje izina Hadija kuko ngo niryo niswe na papa Mutesi Hadija mba narabatijwe nkarihindura naranarihinduye ariko ku ndangamuntu ngiye gufata indangamuntu nshyiraho izina ryo papa yanyise kugira ngo nananshaka atazanyoberwa kubera guhindagura amazina kuko urumva iyo gufata indangamuntu mu irangamimerere ntaho nari nanditse nari nemerewe guhindura izina ariko kubera ko bambwiye ko papa ariryo yanyise naravuze reka ndikomeze kugira ngo wenda naboneka ageze avuga Hadija nanjye nibuke ko koko nitwa Hadija nicara ndatekereza namwe ni ese izi mbuga nkoranyambaga njya mbonaho abantu benshi bafashanya hari n'imiryango myinshi njya mbona ihura niho nabonye motivation yo kuvuga ngo ndamutse mbonye umfasha nkakora ikiganiro wenda ntawamenya nshobora kubabona kubera ko papa ntazi izina rye na mama ntazi naho nkomoka ngiye mvuga izina ryanjye nkavuga naho twavuye aho iyo za Nyagatare kuko niyo story nzi nta yindi no kuba numvishe ko papa akomoka Uganda ibyo byonyine nibyo nzi wenda papa yapfa na mama agapfa ariko se n'abavandimwe n'abandi bose nicyo kintu nyine njya nibaza ni ubuzima butoroshye wanyuzemo sasa ubasha guhuza gute ubuzima wanyuzemo ukiri umwana muri iyo life yose izo process zose n'ubuzima urimo aka kanya wenda ntabwo ushobora kuvuga ko uri ku rwego rwiza cyangwa se rushimishije ariko ubu hari aho wigejeje hari n'intambwe wateye ubasha kubihuza gute kubihuza se navuga ko njya mbihuza ntabwo nabona uko nabihuza kuko biratandukanye ubu ngubu ndabasha kubaho nabona ayo mafaranga yo guhaha nkahaha nyine nkagerageza uko nshoboye oya nta bintu ishaka igaragara komerezaho urumva igituma mbaho nkeka ko ahanini ari umwana utuma mbaho uzi impamvu atuma mbaho ngerageza uko nshoboye kugira ngo atagira ikibazo nk'icyo nahuye nacyo icyo nkoze cyose cyangwa se utwo mbonye twose ndadusevinga kugira ngo umwana wanjye atazagira ikibazo cyangwa se nanjye nkagira ikindi kibazo gikomeye ntazabasha kwikuramo wenda Imana iramfasha penda nabizi ariko
ndifuza icyo nkora kubera yuko wenda kubura icyo nkora kenshi nuko ntize urajya gushaka akazi ati ufite indimi zingahe kubera ko i Kigali tugira abakerarugendo cyangwa se n'abandi tudahuje indimi tudahuje ururimi rw'urunyarwanda bikaba ngombwa ko ukenera urundi rurimi rutari urunyarwanda kandi muri izo ndimi mu by'ukuri ntabwo niyaminiya nta na rumwe uzima nta na rumwe nzi kurumva sinabashije kwiga ngo ngire icyo menya nta na diplome urumva nyine wajya kwaka akazi ati ugomba kuzana CV yawe ibindi n'ibindi gutyo ugasanga nta na kimwe mfite atigendere ahenshi rwose urumva rero muri byose bigatuma ncika intege hase nk'ubu ngubu Imana yazama igishoro nyine nkashaka icyo nkora cyangwa se kama n'ababyeyi nkamenya aho nuruka byose byamfasha. Sasa watanga nimero yawe ya telefone ukoresha kugira ngo wenda hagize n'umubyeyi cyangwa se hagize n'umuntu undi nakubona hari n'abashobora kuba bashaka kugira icyo babana gufasha ariko sinayo ntego nyamukuru umuntu ushaka gufasha ni umutima ukunze ahubwo kwenda ku babyeyi bawe hagize ukubona akaba yabasha kuvuga uti runaka kana kuvugisha nyine ukabasha gukominikana rwose wakumva hari naho twahurira muri famiye niyo yaba ari yakuri nge byamfasha kumenya iya hafi ko kugeza ubu ngubu ko nta na ya hafi mfite uwo nabona wese rwose yabamfashije. Nimero yanjye ni 078 631 83 017. Mbwira ni ukomeze wihangane ubuzima buriya ni gatebe gatoke ejo ushobora kuba umeze neza ejo ukamera nabi cyangwa se ejo ukamera nabi bugacya ukamera neza ibintu byose birahinduka kandi iyo ugihumeka buri kimwe kiba kigishoboka kandi ujye ubirivingira mu gusenga uriya umuntu asenga hari ibintu byinshi nyine asubizwa ubuzima bwinshi ahuramo n'Imana ujye usenga se cyane urumva se nareka gusenga navuye mu Bayisilamu nigira muri Anglikani abaporoso umeza uyambaza Imana buriya end time cyangwa se gikimwari gihe ibintu bizakunda nukurura ko urakoze cyane pe nta kindi nabona naguha no kugushimira ikizavamo n'izaba turi kumwe se tuzaba turi kumwe ibizakorwa byose uzabimenya nabona umuryango ntawona nzi ko uzabimenya. Sawa rero ndagira ngo mbwene ukomeze wihangane buriya Imana izakomeza ibigufashemo. Urakoze cyane. Ndi Soto Official. Ciao ciao.